Bati umuntu ugiye guhunahuna akajya agaruka iwacu. Tujye mu miriro ya derby, tujye mu miriro ya derby. Derby jyewe ikintu nabanza kuvuga ni kimwe: nabonye yashyushye cyane iyi derby, ngo yamanuye umunyamideli wo muri Tanzania bita Jacinta Makwabe. Eka. Mbonye Bob avuye kumwakira ku kibuga. Bob wamubonye yamwakiriye saa 6 z'ijoro. Aramupositinze. Saa 6 Bob z'ijoro wanjye nibwo Bob. indege yamushyikije i Mwakiriye mu buryo Kanombe. officiel. Jacinta Makwabe. Niwe woherejwe kumwakira. Makwabe ngo ntibizabatungure ari uzanye igikombe muri stade. Atese kandi. Uwo bita Bob ndamwemeye. Yeah. Ndabona bari kumwe wa mugani. Byagenze bite se kugira ngo Bob amwakire? Nyine ngo ashobora kuzatwara igikombe cyo kwa wundi kimuri. Nyine Nyine arabaza kuki ari Mbere Bob y'uko match wamwakiriye. Nyine gutangira. yatumiwe nande? Abahungu b'i Kigali. Yatumiwe Wowe. nande? Abizi se? Nyamara Makwabe ashobora kuba yayizanye, ni ligue se? Rugango. Ligue yamuzanye, ntabwo yakohereza. We, Bob kuko Bob icyiza ni uko ari umufana wa APR, ashobora no kuba aje no kwirebera cyangwa na ashobora match. ashobora no kuba yaje kureba derby. Walahi Bob ni bya bindi abayiziraniye n'aba slay queen, ntabwo mubeshya. None se ubwo APR yakohereza Bob? Bob ko ari muri Gicumbi, Bob ni APR. Match ya Ferwafa. Bob wenda yohereje nka Ruvuyanga, nabyumva wenda. Yose njye wabyumva Yagiye gute? kumwakira nk'inshuti ye, none se ko nta bandi Nk'umuntu twabonye? w'inshuti y'abantu bo muri APR, nk'umuntu w'inshuti yabo, byumvikane neza ko ntabwo ifana, turabizi. Makwabe ni umukobwa pe. Uramureba. Undeshye n'imbaraga z'umubiri. Umukobwa. Uriyo wese. Buriya ijambo umukobwa harimo gukwa nyine. N'ukobwa. Uyu ni umukobwa. Ni umugeni, urabona yeze. Bob nawe Imbere amuhagaze aramwitegereza. impande. Sinta vuga Ikinyarwanda. Ariko byanga bameze bikunda ngo neza. uyu mukobwa araba ari mu mahoro kuri uyu wa gatandatu. Guca abana. Cyane. Mu Ubwo niyo myambaro y'umukara gahunda. n'umweru. Ibyo yakora byose, imirimo yakoramo tuyirengagize, ariko ni umwe mu basitari bo muri aka karere bagiye kwitabira Oya, byo iyi derby. gutwara, guterura igikombe byo ntabwo byaba ari byo. Yaje wenda nk'umufana wa APR, kuko nabonye yarakundanye cyane n'abantu bo muri APR ba Christian n'inshuti ze. Ariko siko mbitekereje we, uzi ko ashobora kuba yaje kubera mushuti we Christella, noneho Christella akohereza Bob kujya kumumufata ku mbuga nkoranyambaga. Arazwi cyane Axel, afite aba followers benshi cyane, ashobora kuba agejeje, reka ndebe, Jacinta nigeze kubona agejeje mu 100,000. Jacinta si ubu afite bangahe? Ni umusitari. Yazanye igikombe ubwo CHAN yabaga. Jacinta Makwabe. Hariya wanje wa Mukapa. Jacinta Makwabe yagaragaye mu ndirimbo za Diamond. Ni umukobwa nyine w'umusitari muri Tanzania. Tumurebe. Ntabwo ari umukobwa uri mu wenda uri aho ngaho. Makwabe ni umuntu uzwi cyane. Afite 907,000. Yego, 907. Birimo na Ruvuyanga. Cyane. Reka nsome lisite y'abamufollowinga. Cyane, ngenda. Ruvuyanga Ngabo Robeni. Twabaye inshuti, twahuriye muri Kuri CECAFA. lisite uriho. Twahuriye muri Inshuti CECAFA Kagame yanjye Cup. Jantari muri Amerika, kuri lisite abonetseho. Samu inshuti yanjye Zubi ndababonye, Kwizigira Clarisse, ubwo abimenye uryamyeyo. Emi Kinege ni itegeko, ntiyakwiburaho, ibyo byo mba mbyiteze. Kandi nta makuru atanga, uvuge ngo ugiye gushaka amakuru. Karamera Onesiporo, umuhungu wanjye aryamye. Nta makuru atanga, Ruvuyanga muba mugiye kureba Rugangura iki? ko mbona ufite ubwoba, ndakugeraho humura. Tayikuni Ndahiro kuri lisite ntiyaburaho. Rusine kuri lisite ntiyaburaho. Ruvuyanga international. Ariyo. Yiryamiye wese, ntumubaze. Abanjye ndamufollowinga. Danizo wa mupeti w'umukomedi. Mbese muba ariyo. mushaka iki ko nta makuru ashyiraho wenda y'imikino? Iradukunda Moses. Ngiye mufollowinga inshuti yawe. Mahoro Nasiri niwe muntu nari ntegereje. Mahoro ntashobora kuburaho, Nasiri ahantu ntiyaburaho. Kwizigera namuvuze, aba basi abanjye. Kevin Kade ntiyaburaho. Harya Anta harimo indirimbo wanjye ye. ariyo. Harimo nta ndirimbo ya Kevin Kade arimo? Indirimbo yaratinzemo. Arimo yarake. Ubwo rero- Badumba bariyo. Rugangura yararokotse hano. Yamufollowinga uyu Ntago. Bazabaze. Nepo. Ntabwo nawe abantu babimenye neza cyane ko nawe imyitozo rwose irimbanyije, nabo bari muri Uretse camp. Kigali bameze neza. Urumva mu by'ukuri abakinnyi bose ba APR twavuga ko bahari. Mu yandi magambo. Barahari, bari ready, bari muri camp, imyitozo irarimbanyije, bategereje ifirimbi ya Rurisa. Mwarabibonye ko ariwe uzasifura match. Aya, manuka bamanukemo. Rurisa niwe uzaba ari hagati mu kibuga. Hanyuma Ishimwe Didier nawe ni umusifuzi mpuzamahanga, azaba ari umusifuzi wa mbere w'igitambaro. Mugabo Eric nawe ni umusifuzi wa mbere azaba ari uwa kabiri w'igitambaro, nawe ni mpuzamahanga, na Kayitare David umunyamideli azaba ari umusifuzi wa kane. Kayitare David. Se, wamaze kubona abasifuzi? Uca abana. Ni abamanuye se? Kwemeye. Ni abamanuye. Ongera basubiremo, ndakujurira. Izi ziriya lisite za Sekebe na rugira ngo simba mpari. Sekebe. Harya ibikoresho byawe ni ibihe? Ibikoresho byawe mbere yuko njya ninjira muri murebe. Yambaye. Eh? Babyita ngo iki? Yewe, Vuga ziriya kamera zawe. Nkoresha icyo bita doomed spy. Ngewe ubundi izo maneko zanjye urazizi se? Doomed spy ntabwo nzizi. Ah, nabimenye ko nabaye muri fuza ndakora ruvuyanga. Nta mpine ari kumva zigira urwo se. rurimi. Nta mpine y'iryo jambo. Doomed bishobora kuba ari, oya, doomed ntabwo ari impine ariko. Oya. Doomed ni amagambo arambuye. Aho bahita bavuga ngo ni DS. Niryo jambo ni DS. None se abo basifuzi ariko Ndajurira abasifuzi kuko ubinyuzemo wihuta, abantu barashaka kubamenya, nabo tubaganireho gake. Kandi ni inkuru ikomeye. Umusifuzi Abasifuzi. wa mbere wo hagati, central, ni Rurisa Patience. Rurisa Patience Fidele, byaravugaga kubera yuko bimaze igihe, n'ubundi Cucura sifura, ikindi ba Murindangabo Moise barayahawe, Kayitare yari yayihaweho, Samu Ikunda harimo utubazo, hari ukuntu APR itamwemera neza. Nawe bazayimuhe. Afitemo akantu k'ubureyo. Twe tuvugisha ukuri, ni ibintu byitangarijwe birazwi. APR yabyiporonoshejeho kuri Samu, hanavuga ati rwose Samu ati yafashije Rayon Sport kuzana Karebu, ati ubwo ntacyo kubaza. Ubwo rero Ngo ni umutoza. nubwo ari umusifuzi wa mbere mu Rwanda, ubwo nyine ntabwo yasifura derby. Ubwo rero ni Ubwo uwo. Rurisa Patience tubaye tuvuze tuti k'umunyangamugayo tumuziho, azasifure Ariko neza. Rurisa hari amakosa yari yakora. Uziko Rurisa Oya, reba nk'iyi saison. Sofa Rurisa Nk'iyi saison. afite sevita rimwe Nk'iyi saison mu misifura. Axel, hari ahantu ibintu bya ruswa byari byamuvugwaho. Oya. Rurisa wa Kandi nk'iyi saison urabona ukuntu abasifuzi benshi bagiye bahanwa, Byaba yewe ibyananira n'abasifuzi umuntu. bakuru, ama rwose ibintu byo kuvuga ngo iyi match yamunaniye nta byigeze bibaho. Byaba byananira umuntu, Ariko ariko Rurisa so far afite réputation nziza muri Rurisa abereye n'umupapa. Urumva Afite nyine amafaranga. yahise Erega yitereka. njye nkubwira yuko niko nigeze kubivuga, bamwe bakanagira bajya banashyira no mu gace hari n'umuntu bagiye guha match. Hari usa n'abantu baba barashize inzara. Bino umuntu yirirwa atakanga amezi 5 batabahemba, Rurisa aba yicuruza telefone mu mujyi hariya ku iposita Aba ameze yigeze za neza, Dubai agaruka aba yifite cyane. shop ajya kwirangurira yimereye neza. Uwo si umuntu rero wajya kuvuga ngo ndagufunda ngo senyisa ngo yice carrière Ubwo ye ari rero, umusifuzi mpuzamahanga. Rurisa, Twizere ko azabikora neza. Azabikora neza, azaba ari kumwe n'undi baboneye rimwe badge ya FIFA bemera kuba abasifuzi mpuzamahanga yitwa Ishimwe Didier. Ariko Ishimwe Ishimwe Didier Didier. ubwo agomba kuzaba ari uwa kabiri. Hari ikosa aherutse gukora. Agomba kuzaba ari uwa Didier? kabiri kuko Mugabo Eric niwe musiniya kuri we, ko yabonye badge mbere y'umwaka umwe muri 2022. Ubwo Mugabo Eric we ubwo nabonye basa nk'ababicuritse. Mugabo Eric niwe ugomba kuba ari umusifuzi wa mbere, noneho ubwo Ishimwe Didier akaba uwa kabiri, hanyuma noneho Kayitare David akaba uwa kane. Kayitare we, Abasifuzi banamushyire bakora kuri derby cyane, babe bamutegura kuko niwe future, niwe mutoya urimo, yayisifura neza, babe bamushyira kuba quatrième arbitre, aba ahumeka iyo. Kayitare amasifuzi ngo bazashobora cyangwa ntabwo urimo harimo akise. Kayitare David Harimo kane, niwe- Bazasimbura, oya. Badge Badge kuya Twagira Abdul. Umukiza biriho biravugwa. Kayitare Si umukandida. ndayimusabiye. Oya, ndetse uwo bagomba guhangana kari mu bihano, buriya yarahanganye na Nshimiyimana Remy Victor. Oya, yaramurusha, bagomba guhitamo bivanga umwe. ibintu bya Remy Ariko Kayitare Victor. umva namukundiye, urabona izo saga zabereye kuri Kamena ya migeri ya Jean Paul. Uvuga Kayitare buriya ari umusifuzi wa kane. Noneho abakinnyi, staff ya Mukura ikajya kurekarama kwa Kayitare David. Kayitare ngo ageze ahangaha araseka, aravuga ati rwose ibi ngibi ntacyo nabikoraho, ngo yari arimo yisekera gusa areba.